Rege zarashize, reka nitegurire ariye lunch. Chérie, be saba cyasinziriye kubera no kumureba. Ahantu mbijugunyira, reka mbibikemo hano, ujye kumukomagura nawe ureke icyayi cyahiye. Be chérie, hariho ku meza. Ko numva nanegekaye, nashize. Sorry, ihangane, biraza kumera neza. Wari usa n'icyo munsi se? Aha chéri, si uravuga ibyo narose, ndacyarota. Mba numva nanegekaye, narashize. Bigatuma kurota byanga. Byaranze. Yaba wari umaze no kunanuka cyane. Narashize akomana mu muhanda wava nabonaga ameze gute? Nimba numva meze nk'umuntu wari uvuye mu kindi gihugu. Ntabwo biri ngombwa gukomeza gutekereza ibyahetse, ahubwo karibu karibu appétit. Dore n'agasukari hafi aho ngaho, ongeremo, dore amaraso menshi yaratakaye n'isukari mu mubiri. Appétit rwose, wumva kimeze uti icyayi nagukorera? Nta, kiraryoshye pe, kiraryoshye. Okay, nzajya nkuha keya nyinshi noneho, ndumva aribyo byiza. Ubundi se ubashije kugiteka? Ese nta wundi muntu wamfashije? Ariko buriya n'igihe wabigukorera, chérie, ibi ni iki? Chéri, si bike chéri, ko wubika umutwe se? Ubu umuntu koko wanduze wavuye anakandoga nkasigara nasaze nataye umutwe. Reka, ariko reka nkugurire fanta. Ngandebera ni ukuri Mana yanjye. Gusa iyo uyihorera ukareka nkakugurira fanta, byari kugutwara iki? Icyaka. Niwe uri kukwandikira ngo chéri. Abagabo bo muri iyi minsi. Amakuru? Meze neza. Meze neza. Yaba.